Imirwano yasize umutwe w'inyeshyamba za M23 wisubije ahitwa Karembe. Abaturage bari bagarutse M23 ikimara kukurwamo na kwashia FARDC kandi niyo ahanga akaba hari n'ikibuga cy'indege ntaba mu buye agaciro. Hari umujenerali ariko wavuze ko ngo uri bukandagize ikirenge cye ping aramwirenza. Aya mabuye makenga arimo asatira nayande. Amabuye yavuye masisi. Ari masisi. Eh buretse. Usanye point. Ako kigaragara koko hano hantu ni kuri stock. Buriya kare wasanga kare kazanye amabuye cyangwa kayajyanye. Ndakwinginze mugomba kwirinda kuyobya. Mugomba kwirinda kwijandika mu mikino y'abanyarwanda. Umubare w'2000 wavuye hehe? Twe tuzi ko hari abasirikare b'u Rwanda iwacu bagomba gusubirayo. Bishoboka ko minisitiri wabo w'imbuga nkoranyambaga azaje gusubiza iki kibazo. Turabimenyereye. Ubundi ibizaba ku muhinzi w'i Babuloni. Bizaba no ku mukire wawo. Kongo ntigeze ivuga ngo ingamba ziteye ikibazo. Yaravuze ngo zikurirweho icyarimwe. Yaya ntiyakanguriye amazi yo kunywa kuri y'imbeho. Namubarije ikibazo ukuntu ingamba FDL zonze u Rwanda. Kuki mutumva ko ariko na Kongo igowe? Nizo ngamba zayo. Ubu rero ni inkora titire nkavuga ngo muyaya ntabwo avuga rumwe. Nare mukuru arinde batugira amagambo. Abari muri Angola babiganiraho cyangwa ibi bintu biganirwa muri media gusa. Bemereje bari Rwanda. Yego. Gusenya FDL no gusubiza inyuma ikinye. Uri umunyarwanda utuye mu mahanga cyangwa suri imbere mu gihugu, urifuza gutunga inzu yawe mu gihugu cyakubyaye ukazagira amasaziro meza, Black Lock Construction Limited igufitiye igisubizo. Mu nzu nziza ziteganyijwe kubaka mu Busanza hafi ya International Hospital, aha uba witegeye ubwiza bw'umujyi wa Kigali. Niba uri umudiaspora, icyo usabwa kiroroshye. Tanga 20% y'ikiguzi cy'inyubako, andi 80% ukaba wayatangirwa na banki dukorana ku nyungu nto cyane ingana na 15%. Akarufu ni uko izi nzu zizaba zubatse mu bikoresho bikomeye kandi biramba. Black Lock izajya ibuhare mu kubashakira abakiriya ndetse no kuzikurikirana. Ukeneye ibindi bisobanuro watwandikira kuri email yacu info@blacklock.rw cyangwa se ugasura urubuga rwacu ari rwo blacklock.rw ukiyandikisha. Wanahamagara cyangwa ugatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero akamenyetso ko guteranya 75 79 46 76 72 0 cyangwa se akamenyetso ko guteranya 44 79 85 19 33. Wanadusanga kandi mu nyubako ya Make mu mujyi rwagati muri Manzi Finance. Black Rock Construction Limited ni igisubizo mu gutunga iwawe. Ni mwaraye kuko tuwamubonye ubwo haramutse ute. Naramutse. Ko na naraye. Nabonye mwaraye neza. Waraye. Umenye nuko waraye. Urumva ibyo ni ibibazo. Ibibazo kuwa kane. Simfite Twitter hano ra? Twitter ni iki? Twitter ntacyo ufite. Ntacyo mfite? Ntanihorera ubu. Ibizi biti byose birahura. Ejo nageze ntiyange na Romeo tuba turagiye. Mwikoza turagiye mbese kwa Big. Tugiye kwa Big Sam kujeje mu mugi ariko we riya dutije ntabwo ari we wari urimo yabatije yanze hasi yagira ngo muganire se nabivuga ari kwigira mu oya we bagiye gukoropa amarira twari tugiye kureba amarira y'umuvunyi y'abavunyi bimeze bite nasho hera hari cyane barabakozi babavunye ku rwego rw'umuvunyi rwaravuguruwe. Harimo n'abakozi bashya bashyiramo abakozi bashya bari mu mahugurwa yo kumenya ari kumva ngo ukuntu bagomba kubinyanga mu gaisimba beshya. Hari uwo nabonyemo ufite imyaka nka 50 buri wabinyanga mu gayo ku myaka 50 utarahoze uriyo bitewe n'urwego ugiye gukorera wahatangira kubayo. Bashaka kubwira ati ibiri hano na muntu ugorora ikijumba integeze ikijumba kiravunika. Kiravunika n'umwumbati wigonze ugurira ibyakunda umwumbati ufite ukuntu ukomeye magake ibyo birarangiye. Ariko ngo barebye abantu ngo bahoze bakora bafite ubunararibonye bakoze mu bigo by'ubugenzuzi bw'imari ya leta, ubwo ni ku mugenzuzi w'imari ya leta, abakoze mu bushinjacyaha, bakoze mu nkiko,
mbese inyanga mugayo ryahamye bwa babahungu bajya bavuga bya ba filime babita abandi bakibari ba junior na bakirabiranya sinzi niba ari umwe cyangwa ari benshi badaprimiyo busimuzi pe Sankara nago anyway Sankara basenga ni family ngo ko ari akazi ngo nakumuryango ahubwo abandi baje mu batenya kwigena ni wajyaga avuga ati noneho ubu kongarutse yabaga amazi iminsi ngo adasobanura atubu kongarutse uwitwa Pipa aragiye ko agiye kubyinira mu mifuka asha nagende simba beshye habayeho abantu baturyohereje ibihe sha yanga yatworohereje ubuzima mu gihe cye yakoze ibyo yarakwiye kudukorera hanyuma umuvunyi turamuvu ariko nasanye dokima urangiye kagenda ubusundi niyombe ndicacaza abantu bagafata romewa ka recording nkashaka document cyanze bikunze ibintu aho byanditse hari ibiri kuvugwa bitavuga bitari barimo bari kunyura hejuru bari kuvuga summary haje rero umukozi wa mini wat ministeri y'imari Minecofin ni hafi yateze uje yambutse umuhanda basanga yasohoka ariko yaje kere oya nako nako yasohoka yaje atinze nari nibeshye ntasohotse nagiye kuri Teresa Oya ara yambutse umuhanda nta misiri. Oya ntayibamo. Cyokora yamenyesheje umukoresha ko asohotse kubera ko hari ibyo agiye kuvuga. Ariko hari ntayo pe. Nta ni modoka bamwandikiye. Yambuka umuhanda. Reka dukomeze. Urumva? Werekezo zanditseho gutya. Abaraje. Azisomye. Atubwira teori. Adusubira mu bintu ubundi PM yavuze ngirene. Uko amafaranga nyerera se oya ibyo bazakora NC2 ya mbere uko bya mbese arafuka kandi ubundi ahi presentirwa bene abo nibo babana hicaye dokima ntibyapo haraka dokima nazanye karimo utuntu twa samari buri munsi ngiye kujya mfata ingingo y'umunsi ibyo bintu wazagira ugatongana na leta ngiye se none se ubwo ariko nundi leta kukundana nayo si ikibazo ikibazo no kugwana nayo ndiyo mugatongana wihaye kugihora ubabaza ngo biba bintu kanze ndebe aho bigeze oya leta ntamu leta nta kibazo nagirana nabyo ahubwo ikibazo nakigirana na ministeri nyine nuko ntabwo ministeri ari leta ntukaye ministeri ya leta biragura wo niwe byananiye genda bizi uramenye bamufata mu yoko mutandukanye na leta yahagarari cyane ubusa ubushinja cyaha bwariye ruswa subiza ikibazo cyanjye ngo ni ikote oya ubushinjacyaha bwafashe wahiriye ntiyari ari mu ikote nyine kuba wambaye karuvati yanjye ntabwo bivuga ko ari njye uyambaye ariko warayimpaye nyine wanyiye nidusanga waranyize uranye ubwo n'amakosa yanjye uzayirengera ntabwo bikunda gute icyo nirengera nirengera inshingano zo kugufasha gusa ikimenyimenyi leta dore hari abantu iri kwishyurira miliyoni 38 yarenganyije bize mu bakozi bayo ni ukuvuga ngo amakosa yakozwe atandukanye no kuba hakorwa ibyaha kandi amakosa miliyoni rero nizishakirwa abazishyura kuko leta ubwa mu mikorere ya leta ntabwo harimo kurenganya umukozi ubundi leta ubundi harimo uburyo bwo kuzishyura ariko leta yateganyije mu mategeko oya leta mu mategeko yateganyije uwishyura umukozi wagize uruhare rushora leta mu manza rukagira amafaranga niwe wishyura ubundi ze leta yakisanga itarenganyije umuturage atari umukozi wayo uyirenganya harimo kurenganya umuturage bitewe n'uko ibihe biteye kankubaze kuba uyu munsi bikaba bifitiwe impamvu buretse gato kuba uyu munsi hari amazi arimo gusenyera abantu bakarembure ntabwo bari bifungira umuyobozi wa RTDA cyangwa wabimwishyuze hariya habaye leta noneho urangara ni leta yarangaye hariya kubera ko umukozi wa RTA yahaye isoko bariya kandi hari inzego nyinshi zihuriye mu leta yamugaruye komeza kuri doko kuri iyo ngingo nayumva komeza kuri doko baragutanije oya ariko nibyo Samu yavugaga hari uburyo urwego rw'umuvunyi rwabivuzeho ibyo by'abantu banyereza ayo mafaranga ya leta uvuga ngo leta ngo izishyura hari uburyo basanze abo bantu mu buryo bwo kubakurikirana hari igihe umuntu iyo bamufunze bakajya no guteza cyamunara imitungo ye bashobora gusanga ya mitungo n'undi muntu wenda yariye miliyari bagasanga afite imitungo ya miliyoni 50 uvuga ngo uyu muntu aho kugira ngo mumufunge ahubwo mumushyireho uburyo bwo gukomeza kuzagenda yishyura gake gake kuko n'ubundi iryo deni ngo nta n'abazaricikira ariko n'undi ntafungwe ngo cyangwa se ngo yakazabwe ariko n'abavuye mu mirimo ya muho ubushobozi bamwirukana nyine mu kazi mwirukane mu kazi
ibyo byo kumwirukana mu kazi ntabyo numvise kandi bakomeza bamubaza andi mafaranga oya ahubwo wasanga bamugomesha mu kazi hanyuma none akagiye agenda yishyura n'ubundi nese uravuga ko umuntu uzamwimba kagiye nawe utayarike nese niwe umuntu akazi none azishyura ate nawe wasigara ikibazo nyine akazagahimba nabo umushoberi muzana inkuru ziri ku murongo w'ibyigo kuko dufite amategeko rimwe na rimwe atagira pragmatism atacishirize ngo arebe ubundi birashoboka ubwo hazabamo jurisprudence ntacyo tuzabireba tuzareba igihe imvura yagwiriye turebe ingwa byagenze bite zana inkuru ikurikiye Sam ariko Simba beke ndimo ndakunda politiki ya vutu sene nababwiye vutu turayisoreza ICBM iva mu birwa aho bari buyoherereze iva samo nyine indi nkuru navuga na impamvu itaragera nayimenye urumva ije abantu bari mu birori bya baside ariko kugira ngo izave mu birwa yambuke ice mu nyanja ize ifata imisozi birinduke yiko ariko urabona ukuntu umuntu yohereza ikompora yiteguye kunda nawe arimo aroncinga ati ndabizi minisitiri w'imbuga nkoranyambaga wawe ya mwise minisitiri w'imbuga nkoranyambaga nabanje kugira ngo nabyumvishe nabi we muzane inkuru zibanze izo turayisoreza ndumva irimo yari komedi tugiye gukina gusa tukiriho ari ukuntu minisitiri aba yaganiriye nabi ariko ntabwo minisitiri gutuka mugenzi we byamunanira narumvishe perezida tukundi nsomera indi nkuru yari iriho twiyamukirirwa hakurya kuko ibintu bya leta n'amafaranga ndumva umwanzi kugira icyo mubivugaho nise amafaranga ya leta turayavugaho iki leta irishyura se nayo iri mu ihurizo ryo kwishyurwa miliyari 32 kuzahayishyura bizahora abantu bayibereyemo imyenda bantu kise dore reba hano uburega twese turimo bantu ki ndumva ngo umuvunyi mukuru yako nibyo mu mazi rero madorene bigaragaje ko hakiri imbogamizi mu kugaruza amafaranga agomba kwishyuruzwa abantu batsinzwe imanza mu bihe bitandukanye kuko hari n'abaregwa ibyaha byo kunyereza imitungo ariko umuhesha w'inkiko yajya kurangiza urubanza agasanga ntacyo bigirira n'ese umuntu bajya bamutanga ingwate ubushinjacyaha bukuru bwaki ngo 2023-2025 uwo mwaka ubushinjacyaha bukuru bwakiriye bunakurikirana ibirego 934 kuri ruswa yonyine biregwamo abantu 178,000 muri ibyo birego rero ibingana na 358 byaregewe inkiko naho 442 birashyingurwa naho ibigera ku 134 biracyakurikiranwa amategeko ateganya ko umuntu uhamwe n'ibyaha bya ruswa ahanishwa igifungo cy'ihazabu ikubye kuva inshuro 6 kugeza kuri 5 y'ingano ya ruswa yatanze cyangwa yakiri hagataho ni amategeko ngo uretse rimwe nta mutima nama muri aya mafaranga barimo babaza harimo 330,000 na zingahe baciye gasana retired IGP gavana raporo ni ya 2023-2024 ubwo byashoboka niba ni bari bamuciye 330,000 cyangwa 738 gutyo mahanga ni muri 331 koza mbere za 144 arajurira baziza mbuzigwa muri 33 gasana nigeze ajurira ntabwo nigeze ajurira we nigeze ajurira ni urukiko rwakoze urukiko ni umushinja cyangwa wasabaga yo yarasabye hanyuma urukiko rutanganye ahubwo icyo nibaza hari 338 nkizo hari sinazo zagiraga muri uriya mvuga samu nukajye untesha umutwe we zarangahe 33 ka champagne 33 n'ibindi nabyo ari 100 we barakubaganye ubwo zibaye 70 wenda n'eshanu muri miliyari na turi kuvuga eshatu za Dubai hari eshatu za Dubai reka tuvuge abo twibuka n'eshatu za Teopista niwe Teopista harya ninde wo Dubai haye injenieri hanyuma se wa Dubai arya nayo bamuhaye eshatu we baranazifashe cyagiye bamuhaye igihano kise icyo nyine we byahuriranye umuntu yaradepoje kugira ngo arekurwe we bamuhaye igihano cy'amafaranga ubwo twe tubonye 75 haje esheshatu zibaye 81 uretse ukomeze urumva niba abantu twibuka habonetsemo 81 fata noneho babandi mubarekuwe mubahawe imbabazi imwe ya Jean Paul bari mu mamiliyari harimo na miliyoni ya Jean Paul Jean Paul ni miliyoni n'ibihumbi ijana n'ibihumbi ijana n'ibihumbi ijana
ubwo zibaye 82 mwakushize nta yarimo yakidira nta yararimo se na yakidarimo buretse dukomeze ndarimo nashaka kuzana abantu twibuka buretse gatoya ariko nimuze kundindagiza mutembeze ntirurarangira bo ruracyaburanwa ruracyabitegeko ubundi ariko nabo bari ntibirabitegeko baracyabura ubwo turimo turashaka mu by'ukuri twicaye muri saro tubonye 100,000,000 hafa kuri bake bashoboka oya bitadusabye ko tujya mu manza neza nuko arabo muzi nyine nicyo nakubwiraga no muri abarekuwe bahawe imbabazi barimo RTDA barimo uyu buseza rusizana Aloys ntabwo haburamo izindi nka 300 Afrika birarangiye hari nega niza umuntu witwaga Karebu niba ari Karebu ariko ntabwo we bamurekuye ariko mu myaka ariko icyo nibaza icyo mbaza Karebu yafunze umutwe ntiyasaba imbabazi ngo sinzi umuntu ugize kumva avuga ngo hari ibindi bimushamikiyeho ukuntu cyangwa hari ibindi byabereyemo imbere se birimo inkiko nabyo cyangwa Karebu cyangwa Karebu yaravuga ati twibye turi bisambo bibiri gufunga kimwe ntabwo nzatakamba mu izina ry'ibisambo bitatu ngo hari ibindi by'imanza bimushamikiyeho ukuntu bifitanye ibintu bimuhumuraho niba ariwe cyangwa abafitanye aho buriya waracyanuka haje abahumura ibintu byakumva matatitiye turayashyira abashyitsi barayanga ntabwo bayanywa abashyitsi urumva rero izo miliyoni uzibaze wazibona oya twakomeza tuziba twazibona komeza tuziba ni uko usanga riga hari igihe batsindwa izo manza buretse yewe murangi wajije harimo buretse gato muri izo miliyoni harimo na wa wundi waburaniraga leta yemeye zinga yarya we wundi wavuze ngo yavuze 100 ngaya yarya nibanza yaravuze ngo nibamurekura yishyure ubwo ni 500 nawe uravuga wa RGB uyu waburaniraga umuntu waravuze ngo nimunde kure wese yungirije RGB waburane mu rwisumbuye rwa Nyarugenge ni RGB afite mandi ubwo yaremeye icyaha ranavuga ngo abantu bahaye amafaranga azabashakira ngo amaviza bajye kwiga mu Amerika oya ariko wowe yishyuraga abaturage bagire gute ariko nawe harimo ibintu bya ruswa ni ibyaha bijyanye na ruswa aravuga ati nimunde kure ndabyemera njye kubisha aha twicaye miliyari irabonetse ya miliyari yabonetse yaje eso leta iraziburi 500 azi rimwe harya he azi rimwe kuri wa wundi nibibanza n'amashyamba abantu baba bafite ibintu hari abantu bafite ibintu ariko byanditse kuri mama byanditse kuri mama utakirora utareba utanabizi ayowe ubu ni umukerekazi uri aho utazwi umukecuru utazwi ariko ikikubwira ko wakize ni uko uba warabyaye ubwo wasanga harimo n'andi muhanga y'umukozi wo mu rugo asanzwe abarirwa hamwe miliyoni nayo yaraje bamunyurizagaho miliyoni 44 kuri momo ugira shebuja ashatse twamurangiye hano amafaranga aranyanyagiye arahafite ubundi baravuga ngo amafaranga ya leta ni kirarika ngo twiyambukire hakurya tujye we ibintu byo kurwana ngo byatangiye bitye ngiye kubanza mpamagare urade se urade wamugane natubwire urade afite ukuntu aturangize inde warwanye n'undi kurwana k'abantu bamaze iminsi barwana barapfikize urade we icyo bapfa urade aragira ati mu mirwano yo mu karere kuri uyu wa gatatu yabere muri teritwari ya Warikare hafi na teritwari ya Masisi mu birometero bigera kuri 500 uvuye mu mugi wa Goma gusa byinshi ni kurega iyo mirwano yasize umutwe w'inyeshyamba za Ventura wisubije ahitwa Karembe muri teritwari ya Warikare ntabwo nakubwiye ko batakira inyeshyamba ntababikubwiye ati twe ntabwo turi inyeshyamba ati tuba inyeshyamba ku butaka bwacu dutariko ugize uwo ariko nta ariko izo ni erema murari ifite iri sovereign bo yawo izo ni erema murari ni inyeshyamba irinde ta fakh de se yahunze ndetse n'abaturage barahunga we banza undebere mushuti wanjye yanditse iki kuri Twitter reka ndebe micombero ubundi giye buriya buriya micombero ni umuntu mwiza cyane ariko mbona ukuntu abanyamakuru bari inyangamugayo abanyamakuru ni inyangamugayo pe micombero yatangiye ahonda yaravuga ati intambara igiye gutuma ntakaza umwuga abivamo bajya batsindwa bakavuga batsinda bakavuga nazanye urade ngo niwe uri mu ntambara uranga urimo urarwanira he barimo baragwanira ahubwo
Oye, no niba utaraho barwanira. Wamenye ute ko barwana. Tangira inkuru yawe. Inkuru ni imirwano n'ubundi ikomeje guhuza umutwe wa M23 ndetse n'abari kubukwarisha ya FARDC. Aho noneho nyuma y'ibi byo twakwita nk'agahenge kari gasa nk'aho kamaze iminsi, hakomeje gusa nk'aho barwanira muri teritwari ya Walikale. Aho mu gace ka Karembe M23 n'ubundi yakinjiyemo ku cyumweru, mu mpera z'icyumweru yahinjiyemo, ariko noneho koalisiyo ya FARDC ifatikanyije harimo Wazalendo cyane cyane ndetse na FDS ndetse n'abari kwifasha babashije kuba bahakura M23 ku cyumweru ndetse no ku wa mbere, ariko noneho M23 yongeye kubihisubiza ku munsi w'ejo ku wa gatatu muri Kerera. Barongeye bararwana M23 irongera ibakura muri iyi santere ya Karembe, n'ubundi ahangaha akaba ari hafi na teritwari ya Masisi. Ni ukuvuga ngo ni teritwari ya Masisi ihana urubibi na teritwari ya Walikale. Akaba rero n'ubundi ubungubu ku munsi w'ejo muri Kerera mu masaha ya saa kumi muri Kerera, ariho habaye imirwano ikomeye, aho abaturage bongeye guhunga. Hari abaturage bari bagarutse M23 ikimara gukurwamo na kwashi ya FARDC, hanyuma noneho M23 yongeye kuhasubira. Abaturage barongera barahunga, bamwe ntabwo ari bose, ndetse na ingabo za Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nazo zimwe ziyabangira ingata, kuko M23 isa nkaho noneho ikontorora ingata cyangwa igenzura byuzuye iyi santire n'ubundi iri hafi na teritwari ya Masisi. Kandi noneho ahangaha hakaba hari n'ikibuga cy'indege naho cyitwa Pinga, ikibuga cy'indege kibarizwa ahangaha muri Walikale cyitwa Pinga. Hakaba hari ubwoba bwinshi noneho ahangaha ko na M23 mu gihe yaba imaze gufata Pinga bishobora nanone kongera bigateza ibibazo ku warisha FARDC, ko M23 yagira uburyo bwo kuba ya kontroringa se cyangwa yabasha gukora izo muvuma zo ku kibuga cy'indege mu gihe yaba igifashe, noneho bikayongerera ibyago. Kandi noneho iyi Walikale n'ubundi nayo kaba ari agace gakungahaye ku mabuye y'agaciro. Sosiyete sivile rero hariya muri teritwari ya Walikale n'ubundi bakomeje kuba batabaza, ariko bavuga bati uyu mutwe w'inyeshyamba wa M23 urongerera ibyago, kuko hari facilities, haba ikibuga cy'indege, haba amabuye y'agaciro, ibirongo bashobora kubiprofita noneho bakongera umurindi w'intambara. Hakaba hari abategetsi cyangwa abayobozi hariya bakomeje kugenda barikarama ndetse n'abaturage. Ubu rero igihari ni uko M23 ngubu yamaze kugera muri Walikale, ubwo n'indi teritwari yamaze kuba igeramo n'ubundi, inyuma y'izirimo n'ubundi izo za Masisi, izo za Bicuru, izo za Nyiragongo, za Rumbero, ubu yamaze no kugera muri Walikale. Ubwo hakaba hari ibyago byinshi, ariko Walikale noneho abatayizi neza iherereye iri kure y'umujyi wa Goma, kuko hari ibirometero bigera muri 500, birumvikana ko atari hafi ya Goma nk'uko izi za Nyiragongo na za Masisi biri. Ariko akaba nawe ari ahantu hari strategika ku mutwe w'inyeshyamba nka M23, ngira ngo nibyo nabavuze kuri Walikale na Karembe M23 yafashe. Hari umujenerali ariko wavuze ko ngo agiye mu minsi mike ngo uri bukandagize ikirenge cye Pinga aramwirenza, si ngomba kubisa agafoto ngo arica umuntu. Ikibazo nagize ni kimwe, mwibuka umusirikare wigeze avuga ukuntu aje kwirukana M23 nyuma akaza kumutwereka bamurashe ukuguru cyangwa ikibamuteruye, mujya mwibuka iyo foto? Uyu rero ngo aje kurinda Pinga iyi ngiyi. Icyo wenda nakubaza, ubuzima bw'igoma buba bumeze bute? Kubera ko ubwo bano bantu habaye ubwoba bwo gusatira ahandi hantu, mu by'ukuri ntavuga ko hameze nka Goma ariko hafitanye isano na Goma cyane. Hafitanye isano na Goma kuko hari n'ikibuga cy'indege. Ubwo rero nubwo ari kure ya Goma ariko n'ubundi hafitanye isano na Goma, kuko icya mbere nk'uko nabivuze hari amabuye y'agaciro, icya kabiri aricyo kibuga cy'indege, amabuye y'agaciro Walikale araza akanyuzwa i Goma akajyanwa aho agomba kunyura, haba mu buryo bw'ifraud, haba mu buryo
twavuga bw'amanyanga se cyangwa mu bumwe buryo umwe cyangwa ubundi ubwo rero ubundi kudashyira mu buryo bwemewe se akenshi aramabashyirizwa mu buryo butemewe twamaze kuko n'ubundi hariya habarizwaga izo za FDR nizo zayicururizaga ntabwo exploitation yahari ubundi ikorwa twavuga mu buryo bwemewe n'ubundi abahakora mu buryo bwemewe siko bahari cyangwa se abaharibo ubundi basa nk'abashyirwa n'undi mitwe y'inyeshyamba izo wazarindo habarizwaga izo za FDR ariko noneho hari ikindi cyavuzwe yuko ngo barwana ubundi mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu mu saa cyenda saa kumi hari nabo bavuzwe yuko ngo wazarinda ariyo hari umuyobozi umwe yaravugaga ngo wazarinda niyo irimo irashyigikana na M23 hanyuma ngo fadese ngo yigumiye ipinga ariko noneho n'ikindi ubuzima bw'igoma bwo ntirwarwishyire kuko kuvuga ati M23 mu gihe yaba ifashe warikarika yiganzura ndetse n'icyo kibuga cy'indege ikakigenzura hari ibyago by'uko noneho yaza n'igihe yazaza gufata ngoma izayorohera nyine haba kubasha kuhageza abasirikare barwanyi haba kuhageza ibikoresho bya gisirikare imiti n'iki byose ibyo bikazatuma ikora iyo muvo mu buryo bworoshye ituruka za warikare ijya ngoma ubuzima bw'ingoma nyine haracyarimo rwa rwikekwe ariko hari n'amabandi izo za wazarindo n'icyo birirwa biba abaturage se cyangwa banabagirira nabi akaba hakiri n'ubwo bwavuka M23 n'ubundi uko igenda ifata igice igenda yigaruriye kandi noneho akaba ari bya bice bifite aho bifitanye isano n'umujyi wa Goma akaba ari ibyago by'uko n'ubundi umujyi wa Goma isaha n'isaha M23 izawugeramo kuko n'ubundi yaba umwana bikomojeho n'ibyo biganiro by'i Rwanda ngira ngo bo basa nk'aho batakeneye no kubyumva kuko bavuga yuko bitanabareba ubwo rero n'ubundi baracyarwana n'igoma naho haracyari ikibazo cy'uko igoma anytime M23 abaturage hari abafite ubwoba sosiyete sivile ariko ntabwo abaturage bose ariko bafite ubwoba M23 birumvikana hari ababa bafite ubwoba bavuga bati ni umutwe w'inyeshyamba n'ubundi wazo twashira hakaba n'abandi bavuga ati mwatinze kugera ahangaha ubwo hakaba na sosiyete sivile usanga n'ubundi hari ziba ziri ku ruhande rwa leta bavuga bati uyu mutwe ingabo za leta ni mu rwane ubwo rero ubwoba bukagera igoma bukagera naho ngo bamaze gufata kuri bamwe yego reka tugushimire rero ubwo ngubwo ibibazo byawe na Kongo na M23 wa mukomezanye reka dukomeze turi kuri cyane turebe ese muri iyi mvura irubavu ntabanegetse ko imvura yacaga ibintu wa mugezi ntabwo urarakara ubwo hari imvura icyo ubwo bigoma ari rubavu ubwo ntabwo twitwareba neza ariko haguye imvura nyinshi ku buryo abaturage twakomeje kumva bavuga yuko hari inzu zarengewe ntabwo tutwamenya ngo ni bande yishe ko n'imvura yaguye irimo n'inkuba ubwo dutegereje kureba mu kanya tumve ko ari ibyago nanone byongeye kuba biba ariko ntabwo twavuga ko hari ikintu gikomeye nk'ibyabaye umwaka ushize twari twabona kugeza ubu saa dukurikiranira amakuru ubwo uratubwira saa murakoze uwo yitwa Eburade mahirwe aho ubundi buriya Eburade yazaduhaye ifoto ahagaze bakajya mushyiraho kugira ngo bamushyireho yibirinduye nako yigonze umuntu wamufotora si ubwo arabareshya baramushyiraho lensi bamufotore nk'ikirunga yagiye kabuhanga twumve umufotozi mugufi afotora umuntu muremure uko uriya tekinike ukora uramwitarura ujya kureba ubwo ukaba ufite lensi bita telefoto ubwo abafotora barabizi ukamwitara ubundi ukamufotora najye kwa gafotozi rero uzobereye mu gufotora cyangwa zifotoreze muri stade baramubwira ngo banze wihinahine yagiye kabuhanga akajya abwira umuntu uri ku kabera ngo hano inyuma ngo ntujyeyo ngo ni muri Kongo akajya ajyayo akavuga ati hano nambutse ubu ngubu naba ninjiye mu kindi gihugu akagaruka kuri za Burundi kandi ubwo yambutse ati ubu nambutse naba ngiye mu kindi gihugu akabikora fudereri zaguca ibitsi kanya kubera ko nduhungirehe nuko nuzo zavugaga bari basabye ko hari kuri 26 hari raporo izakorwa n'umuhuza akayiha maneko nizo zizahura kuri 30 nizo zizahura ariko hari igihe umuhuza naba atarasoza ubwo no kuri 30 ntibizakunda ubundi kujya 30 bahure birashingira ku cyo umuhuza yakoze asigaranye iminsi ibiri
Ngo kandi niko muri turiho ukuringabo yagaragaje ko gadashaka abawazarendo muri Elumu. Abawazarendo batangiye kugenda bamagara mu yindi ntara, ituri mu yindi ntara, mu yindi ntara. Eh buri ikigaragara kunima sese ko nabonye ari ninira kurenzana nako nuzi wari kare wari kare niyo territoire ikurikira we ntagari igihugu niyo territoire nini cyane niyo territoire ikurikira Rubero bunini igihugu ruta muri kivuye amajyaruguru yese ni habuze wabiyiteranyije nti habura igihugu biruta ariko intambara irasa nkaho igiye kongera kubura gusa niwumva aho hantu bagiye kurwanira birasa nkaho abantu basigaye inyuma icyo bazasigara babona bazasigara babona impunzi zituruka ahantu ziza ziza ariko nanone imirwano bitewe nuko iteye nukumenya guturuka izo za pinga na warikare niba kugaruka inaha kuri zone ya zagoma ugaruka inyuma ariho hagendeka kurusha kujya hirya ubwo abahazi baraza kudufasha uhita winjira mu yindi ntara yitwa Chopo irimo na za Kisangani nyine nicyo mbaza niba abaturage kuvaho bajya za Chopo yo ngino Kisangani ariho hagendeka imihanda aho bagana hose afitwa na event wa Rucuru Masisi imihanda yahangaha urenze warikare ni na mashyamba na za warikare igishikiri na mashyamba na mashyamba ahandi hari imihanda yapfuye ijya Kisangani byaterwa none nuwo bagannye wereke inzira yewe ukendimo vuga biraterwa n'ura fardese yaberekeza mu nzira zigana mu nkambi zayo ahubwo bashobora abahunga bashobora gunga bajya muri Kivu ya Majyepfo bukavu nayo ikabira rubonye ahubwo mu 2023 yo kwerekeza hano nabonye muri comment kwako na micombera byanditseho urebye bari kuvuga ko iyi ntambara nditagamije wari kare ahubwo igamije kwerekeza Kisangani micombero rafiki yangu kipenzi huyu journalist anasema nini ubundi je urumva ubundi uzi ikintu gihari byatangiye mu micombera abundi atari umuntu wanjye akajya mpi bya masenge na nyogokuru bukeye none nkajya nzana inkuru kwa jya akavuga ati ryashyano ry'umugore dore uko ryavuze cyangwa warikare nyine bigeze aratangira urumva yabanje anyita amazina ntibuka bukeye arakomeza akajya agera none akavuga ati ryashyano dore uko ryavuze none bukeye ibyo arabireka atangira kuvuga ati journalist ati birarenga none akajya yandika madame journalist Scovi agakomeza ubageze ku kinyamakuru ati nyuma y'igiturage kitwa Karembe yego ni winjira mu marembo ya warikare M23 ashyiramo ka kantu ko hasi bakita gute sabarano kwinjira mu marembo ya warikare wenda y'umujyi wa warikare umujyi wa warikare uri kure oya urumva ni ntara territoire uko bavuga ni territoire na gafoto duhaye urebe use no kwinjira mu marembo urebye ubwo binjiye mu warikare warikare nagubuyireba warikare reba ahantu hitwa warikare bo binjiye bakuri rucuru werekeza warikare urebe ni hirya masisi reba umujyi wa warikare nyine umujyi uri kure hirya uri hirya ati rero nyuma yuko M23 yinjiye mu marembo ya warikare ubu barimo baragerageza gutera hitwa pinga ahandi kuri cyahandi habikibuga cy'indege wa mu general ngo arabatsindayo ngo niho bari kugerageza kwinjira kugira ngo bibafashe evakiwe ndayumva gukura nyine gukura yamabuye y'agaciro nindu yakurayo uhunga cyangwa ushyangwa nuje oya yanditse mujye musoma icyo umunyamakuru yavuze yanditse uje n'icyo yashatse kuvuga oya wivuga ngo icyo yashatse ubwo icyo yavuze sigibi sese bidurira rera uriya ni rafiki yangu kabisa ari nyine micombero ndamwemera umva ukuntu yavuze ils sont pour l'objectif de conquérir la cité de Pinga ils veulent évacuer par la voie aérienne les minerais qu'ils exploitaient à Masisi ubwo ngo barashaka gufata aka gace kujya gufata bakoresheje inzira zo mu kirere kujya babashe kubona uko bazana aya mabuye bakora mu duce twa Masisi mu kibazo kibaye rero ubi ntambara mu byukuri uyu munyamakuru mugenzi wanje bintu keta yabaye kampani y'ubucuruzi ariko icyo ndi urumva hano uretse gato ubundi mu rukiko bura niho hantu hambere heza mu rukiko umucamanza aravuga ngo hasuzumwa cyaregiwe urumva ibintu byuko baje bagufasha byizaje kubiregera ibyo nago tubirebe ariko hano mu ntambara iri hano uziko bino bintu buri munsi
bigenda bihindura ishusho ntabwo intambara ikiri impamvu z'abarwana uyu impamvu yabaye business kurikira nuko umunyamakuru abivuga arimo arabona ko barimo kusatira uburyo ku isoko cyagusanga nawe bivuze turi kubura baturage kuburamo wenda baye bene wabo agafaranga karabashiranye gusa atereka duhigira n'undi iwacu turi mu mabuye sam karasamaga n'undi ko eke bari kuva muri ibi bice bya za masese bigendera ntabwo bari kubivamo bafite ababirinda none se gukonkaringa ibi barimo baragura bari kwagu ariko bavuze ngo harya ngo umushito wa yavuze katagiye ngo bagiye gutabara ngo batabaye baratabazwa basubiza inyuma n'iyi kalembe ngo baratabazwa oya babirwana mpinga hari wazarendo na fudereri byose ariko akaba nyine nako kabuga nubwo wenda katakomeye cyane kibuga ariko ahantu indege inyura hose ikeneye akantu urabona ni nk'umuntu wafungiranye ahantu hari umwijima niyo wafata ahantu ushinga urushinge hakaza urumuri rungana n'urushinge uriya muntu aba atangiye kubona intsinzi ubwo rero ikibuga cy'indege cya Pinga ukuntu nakibonye gisa nkaho ari akantu k'agakaburimbo gutya kanyuramo hano hari ibiti ku ruhande nyine ubwo ni ikibuga bakoze batyo n'ubundi ibibuga by'indege hagurukira ku kintu kimeze nka kaburimbo ariko ako ngako bakoze ngo ni akayira n'ubundi gasanzwe kanyuzwamo ako gakaburimbo n'ubu kugira ngo indege cyabakangura izi ubwo rero izo ndege za cyabakangura ikibazo ngize aya mabuye makenga arimo asatira n'ayande agomba kumenya nyiri mabuye buraka nkwereke twese nk'abana wajyaga kwa anko muzi kwa kubagana mukinjira muvuga mugasakuza mugaca mukamwinjira no kwa anti muzi ko no gukorora kubaza ngo ko wari urwaye wajyaga he waba ufite n'inkuru ukajya ubona ugakoreramo mo imbere higishwa hanze ukabanza ukikorora wowe ukora uvuga atari kuwo ninde ugahita uvuga yewe nawe na hano rero makenga nizere ko arimo kujya kuri icyo kibuga amabuye n'ayande ni umuntu wisanzuyeho uri bumubwira uti rero umva musaza nasanzemo 200 urafata iry'itanu nanjye ntware se nkani nk'umuntu wapiganye nkagera ku kibuga ariko ushobora no gusanga abacukura bavuga bati ko twumvise za nyanza iyo hirya n'ubundi aho bageze bafashe ucukura agakomeza kicukurira nazo nyine turumvikana ariko nka buriya tewo washyizeho ishusho ya generali hano generali yavugaga amakuru kudushyirira kudushyiraho ikibuga kinini cyane kandi uzantiranye na generali kandi uyu mugenerali ndimo ndandikira umuntu inyeshyamba yari yamungejejeho wiringoma mubwira nti wambwira inyeshyamba nkagaruka nkayibaza kayibaza ikindi kibazo hari ikibazo buriya rega naje ntabajije yaramwe ngo naho uta kandi narakigarukanye wanyihereye amakuru ko ntange nta kindi kintu uyu ndimo mpendahenda ngo mpa amakuru yarambaje atari ku Scovi ati ubwo iminota 30 ntizagukura i Kigali ni impamo ya mungu mpa amasogonda ane nkwibarize ntahe ati byonyine nta kandi kazi ngira ikizi ibiti natwe tuba dushaka wewe amabazi ngo mfite akandi kazi ntunzwe n'umunwa n'izina rye uyu rero wari uduhaye nawe ngo ni umujenerali ukomeye ngo barahiye ko azakubita oya ngo agiye kwica makenga arapfuye baramwireza hari n'undi nawe nabonye uri mu gipolisi hari n'undi nabonye uri mu gipolisi nawe waritsize ngo ariko yandikiye Sekedi hatubundi ibi bintu byo kwirirwa mumeze gutya mwampa wambabari ukansubiza mu ngabo Farides ko ari we wanjyanye mu gipolisi nk'icumuze muri Farides nk'icumuze nkaza nkagurucyariza ingabo gutya ko nabonye harimo ibintu by'ubuzembe aricyo gituma mudakora agakosora ibintu n'abarumaniya baraje biranga n'abarumaniya bashobora kuba barazanye ibintu bya siyansi ibintu byo kwikira mu gatsiko bakicara munsi y'ibuye ngo kizamure n'ibyo baba bibereyemo mwebwe ngo mwigireyo ngo tubakubite zose turigiye gute badufite tubwo tugiye kucyohereza n'ikibamanyura mwese kiramanyura atuye mwe muretse twivanze neza ngo kikamanyura n'ukoromani kananirwa kurasa rero iyi ntambara murimo murayiganira museka ariko ni urupfu rw'abantu n'ibyago by'isi nubwo tuba tubiganira nk'abaseka reka dutegereze uko biri kose haraza kuba impinduka iyi mirwano kuba hari ibi bivugwa ni hirya no hino buri mwanya ariko mu bintu bya mbere makenga ngenero umenye nyiri mabuye harantu yapfa kuhajya gutya yanajyayo yatajyayo nyiri mabuye agomba kuba ari we mpamvu urabona kwa kundi ngo abasirikare
ebiga uko hantu hateye ubushyuhe bukonje imigezi imisozi ibibaye ngo burya ngo bahaguruka buri umwe wese babimuganira bifite mu mutwe oya ngo yajya agenda ibirometero bitanu akavuga tungiye kugera ku kibaya kandi ngo ngo akakigera buriya ngo basirikare nibo bantu ba mbere bazi map mu mutwe nubwo yabatariza amashuri meza ngo nibyo bintu bya mbere biga nonana hano n'amakenga agomba gushyiramo akamenya nyirimabuye ninde amabuye ntabwo ari hariya ariko ni inzira ijyayo oya amabuye yavuye Masisi noneho ngo ngubwo ngo kugira ngo ave Masisi ari Masisi buretse usanye point bayacisha rucuru bazamuka bo barashaka uburyo bw'ikirere ikirere bw'ikontrol ikirere amabuye ari Masisi ntabwo yacigoma uko niba afite uburyo kandi n'ahandi hari ikibuga ikibuga rero kigomba nyirimabuye rero ubwo nizere kamufasha kubona inzira ahubwo indege zo baraziteguye izo ko yajyana se cyangwa bazazihasanga nazo bazifatiye cyangwa bakanga zirahari bose nizabimeze nk'aho indi bambwiye umuvugizi wa Uganda arambwa ati iyo ndege ntayo nabonye izaha ya indi twaburi irengero yaburi irengero yabaye nka ya yindi igwa kuri triangle hari tirangi ndege zigeze ubwo rero tuyigire mu bya muyaya ati ndabizi mugenzi wanjye ari busubize nako ibyo byo ntacyo bitwaye minisitiri minisitiri bose ni ba minisitiri wowe nsomera ibintu yanditse yarabivuze mbese yarabivuze nanabyanditse ariko ubundi nabishyize mu magambo ako badushyira aka ka video gato bana abanyamakuru ambaro turi nete twutuzeye Christian Lusakweno uyu munyamakuru kumwe n'undi bita Kambundi ariko arabaza abaza neza cyane Kambundi nago amuvana utamusubije ikintu ashaka oya namucisha yihina ariko apani cyushaka uravuga ukavuga atari twari tuvuze ko akagarura undi uriye rero niwe munyamakuru nabonye umuvugizi wa leta ya Kongo asa nkuvuga akavuga nkamushuti we winaha utamutangiriyemo hagati yavuga bukakwiriraho tuzanire mu yaya mwana uri ku buhanga bw'ibyuma 4000 hommes du Rwanda accepté ou assumé en voie de retrait ou d'une étude de plan de retrait abantu 4000 b'u Rwanda byemejwe cyangwa bigishitikanywaho mu nzira yo gusubiza inyuma kuvuzanya na minisitiri w'ububanyi n'amahanga byatangaje bya mbere byari bya minisitiri w'intebe nihe mu by'ukuri twakura imibare mizima nyakuba Christian ndakwinginze mugomba kwirinda kuyobya mugomba kwirinda kwijandika mu mikino y'abanyarwanda murabizi ko mundusha n'amakuru ko bazobereye mu guhindura ibitekerezo by'ibinyoma no gukwirakwiza amakuru atari y'ibinyoma bazukure umubare 4000 wavuye hehe avuye muri Loni bwo mugenzi wanjye Therese yari i Rwanda yaganiriye n'abanyarwanda ese bemeranyije ikibundi bemeranyije umugambi wo gusenya n'uwo gusubiza inyuma iki iyo tuvuze u Rwanda n'ingamba zabwo z'ubwirinzi abavuze iki ku ngamba rw'ubwirinzi bishoboka ko minisitiri wabo w'imbuga nkoranyambaga azaje gusubiza iki kibazo turabimenyereye ariko si ngombwa twe ko tuba mu mutego w'abashaka kutuyobya ibitekerezo hano tuganira cyangwa twumvikana n'u Rwanda ikibazo n'u Rwanda nyuma ntabwo dushobora kujya ku tuntu duto tw'ibivugwa icyo minisitiri w'intebe yavuze yarabivuze nuko bihari wenda mugenzi wanjye w'ububanyi n'amahanga ashobora kutabibabwira gutya mbivuga ariko abadiporomate baraganira ariko nyakubahwa Christian twe tuzi ko hari abasirikare b'u Rwanda iwacu bagomba gusubirayo ese niki kugeza ubu twakuye mu biganiro bya Rwanda nyumva neza kugeza ubu i Rwanda turi mu ntera yo gusiza ibiganiro kuko bigeze kubaho ibyakoze mu rwego rw'inzobere cyane cyane ko hariho ibyo byagombaga gutegura ku ruhande rumwe rwo guca intege no kuburizamo ku rundi ruhande hakaba umugambi wo gukura ingabo ku butaka bwacu kugeza ubu rero ibyo bice bibiri byatanze icyo byakoze mu rwego rw'ibiganiro by'ubuhuza no mu gutunganya uko bizakorwa hari ibyo bagiye gukora bizaza mu nama ya kabiri ikurikira y'abaminisitiri izaba irimo uburyo bwo gushyira mu bikorwa kanopusi uburyo bivugwamo ubwo nibyo bizakurikira du plan opérationnel du CONOPS quand pour dire en langage des initiés et c'est ce qui va précéder ce qui suivra urumva hari yambwiye ngo uyu munyamakuru yitwa Kambundi Kambundi uwo wa kabiri Kambundi rero nawe ibibazo bye ni nk'ibyasikoro Kambundi arambwiye ati
banza unsubize neza ikibazo ndi kukubaza mbere yo kujya kubindi. Nawe baraho ubundi niko bavugize bakuru ati muri Loni byaravuzwe ingabo 400 na ministre w'intebe yaya ati 400 ariko hano naraje nibaza ministri ni mushaka mubazane wari muri Loni yavuze 400 yavuze 400 ministri w'intebe avuga 20 yavuze 4 oya ministri 20 ninde nundi mugabo Nundi mugabo wonye uruhagaze ameze nk'umuntu uri ahantu hirengeye ni muri Loni ngirango ninde hari uwavuze ko bari muri Parloma ya Kongo cyo nzi hari uwavuze 20 undavuga 4 ariko imibare officiel ya leta ivuga 400 ubwo nuko yavuzwe na officiel nyine ba leta ba ministre hano muya yanze kuvuga preciso makumubare ubwo yavuze ngo ubundi niba byaranavuze ngo ubundi byavugiwe ubwo Teresa ari Rwanda yaganiriye n'abanyarwanda ngo se bemeranyije ubundi biki bemeranyije biki hana yavuze ati bemeranyije umugambi wo gusenya n'uwo gusubiza inyuma n'uwo basenya nta ntiyamuvuze urumva ya neutralize nyine sibyo ngo gusubiza inyuma ibiki niba hari umuntu wananiranye harimo Romeo rokire yo Romeo urishwa ku iki kibuga ari icyapinga eh asanzwe tujye mu rarabyo pinga international airport Ya. Baya ntagare international. Ariko sina aerodrome iri. Sina aerodrome. Ni kaburimbo nyine n'ipo. Umva Theo tuzanira indege yanuza. Oh ariko hani niho rwose. Yo si wumva nase ndaraza. Sasa wagiye yo bafite amasambu. Bafite igitinyi. Barafite. Arya ne mu yafite. Amaki. Ni nuza ni muri rucuru. Adadi ngo afite amasambu batubwiye. Yesu ndakwambiye ngo afite amasambu. Ni muri rucuru. Yes. Yigis. Awantu ko ntanaha. Ni nemeri ibanga. Ube ni ibanga rya kazi. Wa iryo si rya kazi n'ibisi. Urumva? Hari muri ni kibuga kindi cya pinga rwose. Noneho hano urona ko habaho nakazu kumukabarinzi. Karaka ibyatsi se. Habubonye se ku ruhande nakamo n'utumoto hano turahanyura. Ako kigaragara koko hano hantu ni kuri stock. Muri kuri stock ni haba hadekoye. Ururi ya ruhande buri. Uyu ni wa muranzi mani w'indege nawe uvuga ati muze. Buri akara wasanga kari kazanye mabuye cyangwa akayajyanye. Reka radusubire kuri muyaya. Je si nyambabeshya. Bino bintu ni wari urimo uvuga ngo kuri 30 inzobere zizahura. Ndashaka ngo badufashe abantu barimo gukurikira bino bintu by'i Rwanda bafiteho amakuru. I Rwanda ingabo ziri muri Kongo n'umubare uvugwa w'ingabo z'u Rwanda zigomba kuva muri Kongo. Abari muri Angola babiganiraho. Kuki ubwo cyangwa ibi bintu biganirwa muri media gusa? None se ko abantu babivuga? Abagiye muri Loni barabivuga. Uwabivuze rero yari i Rwanda. Tereza. Yego. Ana ha raporo ministri w'intebe. Yego. Abivugira i Buruseli. Muyaya akibyazano azatabyemeza nyine nabo. Ako nta nabandi babo babyemeye. Aravuze ngo wenda mugenzi wange Tereza ashobora kubivuga. Kumwaje ku Rwanda akavuga ngo kumbe ngo ha yarabinyemereye. Nuko tutabisinya ariko yarabimbwiye. Kuko hano muyaya aribaza ngo ubundi banza nawe wibaza. Baravuga gusubiza inyuma ibiki? Gukura ingabo ni ibiki nyine buretse gato ahangaha aravuga ngo bemeranyije umugambi wo gusenya ya neutralize n'uwo gusubiza inyuma iki icyo Rwanda rwa gusubiza inyuma se bemeranyije bari i Rwanda yego gusenya FDLR no gusubiza inyuma iki nyine muyaye n'ama bakubwira umunyamakuru ngo nta kindi nicyo ni ingabo z'u Rwanda ariko none se ntago bapreshije kuki ba president FDLR se ni ba president we umuntu uri yo Teresa kuki adapresiza icyo basubiza Teresa rega ngaba ari ku negosi nyine iyo negosiation ye kuki atavuga ati niba dusenye FDLR namwe murasubiza inyuma ingabo cyangwa buretse za ngamba se nyine ngo izi ngamba z'ubwirinzi mumenye ko zijyanye nanone no gusubiza inyuma izo ngabo zabo okay kuko ni ugusubiza inyuma ibiki aho rero niyo mpamvu n'ubuhe bwirinzi muyayaho niho yavuze ati mugenzi wanjye muri social media ati ndabizi bishoboka ko ministri wabo w'imbuga nkoranyambaga handi yavuze ministri wabo ati undi wabo ngo ataza ngabisobanure nk'uko nge ndimo kubikubwira
ariko igihari nicyo bemeranye kuri cyo atazonga bisobanuye ariko sha muyaya wafatiranye ndungire hari muri anniversaire ari ahantu kuri n'amasaha bitandukanye amasaha atandukanye ubuna wagiye kurya ari gutegura ubuna bare ubu wowe ugiye kuryama arabyutse wowe nakububyutse na wararyamye araje koherereze vutu kuba ministri ntewe wabo wa Kongo yarabivuze nuko bihari ngo wenda mugenzi wanjye ubanye n'amahanga ashobora kutabibabwira gutye nkuko ndimo kubivuga aho yavugaga Teresa ariko aba diplomate baraganira baraganira umwe kwa kundi bumvikana akamubwira ati nayo wigira nzakumena undabamuga ati ntazo nzahakura uzagumuvuza induru kandi uzabona gihamye umva hari ibyo baganira nyine bimwe twavuze baganira ku handi nibasinye nkuko mwavuze ko nabo mu mutwe bajyayo indege bazitega butagisi oya kitwe tuzi ko hari abasirikare b'u Rwanda iwacu bagomba gusubirayo nibyo tagese bakoza ikarita se ngaye ubuga turagana ku musozo rero ubwo nuko reka dutegereze imeje yatse n'iyo muri scanner nagiye reka dutegereze paramire reka dutegereze ambasada nduhungire ariko murebe nk'ifoto mu bamuza oya ariko kiriho ni ku kibuga none se bajya mu ndege batari ni butagese des utagize ariko n'ese ramifuka yo bajya no ku mirongo buriye ramifuka mwese mwamukeka kirimo iki ibijumba iki yenda iki bayinjana mu ntebe cyangwa ijya muri buhazi hehe hasi se irandegira none igira abantu babika imizigo iriya ni ntoyo nyamara abantu bajya baririmba ngo tuzagiye Yerusalemu mu rw'amahoro ntuza yayirashe babarasheho za ntuza nuvuga ngo uburyo bwo kugenda mu ndege buroroshye naho ubundi ndabona na Kongo dukwiye kujya tukamenya ibiberayo ubundi zo ntiwazanga indege ari twebwe tuzigira nk'ari ibigirwamana abandi bazitega ariko kanyagwa iriya ureba hari igihe ihaguruka nta satelite irebera shida za duniya baraporomora n'amaso oya na sive watihari z'umupilote icyakora akagenda nta radar afite ariko ngo abahamenyere w'icyakora ntazijya mu birometero byo hejuru ntazamuke ngo azatire ibicu akagenda munsi agenda nk'umushoferi agenda buri hari ishyamba aba yarapimye avuga ati iyo nyuze hejuru y'iki giti nkanyura hejuru y'iki gipangu gifite aka gasongero hejuru y'uru rusengero rwa ntuza ruraha ndagenda ngaruhukira ariko buvuze urusengero ngo ADEPR iri ku iso kwena none awe mwiri ku iso ko bigeza ko uyikuye ko muze mwiri ku iso ubwo keretse nireye bavuga ngo nda biri ku isoko ry'imana n'imigabane ndaguramo imigabane noneho kiyoviriyo ni buretse noneho ntiwumva ko bwana yavugaga ndajya nkumwe ubundi ibizaba ku muhinzi w'i Babuloni bizaba no ku mukire wawo ibyago bya wa munyamakuru mwamwe ngo yitwa gake Kambundi. Nibyo byabaye ku munyamakuru w'Inyarugenge bita Ntuskovi. Namukuzanire kuza mumbike bamukora Sikovi baramuhibye. Eh. Sense nayo muzane. Ni ngombwa yuko uyu munsi niho yemeje gutsimbarara kuri zo ngamba atari cyo kibazo. Kongo ntigeze ivuga ngo ingamba ziteye ikibazo. Yaravuze ngo zikurirwe icyarimwe. Ntakigeze ivuga ko ziyiteye. Nyine niyo mpamvu ugiye nasubiraga ku ijambo ryitwa ingamba. Nibyo rero. Bivuze ngo rero. Bivuga ngo uburemere bwa FDLR kuri mwe. Kongo yo ibona ingamba zanyu ziremereye nk'uko namwe mubona FDLR iremereye. Nicyo nibazaga. Yaya ntiyakanguriye amazi yo kunywa kuri iyi mbeho. Arimo amajyane. Wamugiriye mu mujyo. Namubarije ikibazo. Uburyo ingamba zimuremereye. Ni nako Rwanda bumva ko bitamuremereye kandi nabo bafite ibaremereye ariko hano aratakambye haravuga ati iyo tuvuga gusubira inyuma no gukuraho biri ni ingabo tuba tuvuga hano nkabaza ni ukuntu ingamba FDLR zonze u Rwanda kuki mutumva ko ariko na Kongo igowe n'izo ngamba zayo ariko tewozane aka video niho akabonye tewo kazane namwe mubone FDLR iremereye nicyo nibazaga nyakubahwa rege nicyo ushaka kugusobanura mutareka ngo zivireho rimwe icyo ngo nabigusobanuriye ngiye kubigusubiriramo dufite experience dufite ubunararibonye kuva ku bya Nairobi na East Africa kugeza uyu munsi nanakubwira ibyabaye nta minsi itatirashira ko bashyira umukono ku kintu bakigera hanze bakavuga ikindi uremezwa n'ikiso ko ibyo byemewe byo byakorerwa rimwe none munsi bazasubira muri za nama muvuga ko babeshye bakavuga ati turashaka ko dusenye FDLR ariko nabo bagakuraho ingamba
bazabanza bagaragaze kuri izo mpungenge u Rwanda rufite ko zavuyeho koko. Agenda gahindura ibintu akavuga ngo UFDR nubwo ushakirwanya ariko nagaco kabano ntibaho ushaka kuba mwarashyize igitutu ku rwego ruri hejuru ikemera n'ibindi afite reka nkubwire Escovie mushobora no kwikoresha ko hari ibintu tutazi oyo ushobora kwikoresha rwose ariko iki tangaje nuko n'ibyo nkubwira byashingiyeho byabaye nawe uri kubishyira ku ruhande none se nagirane none se aragira ntako yabigenza ako ka video muri editing ese ibyo bintu byo mu minsi 3 byari byabaye byari biki ni ntuza nyine ibyo guhakana urumva yavuga ko nyuma y'iminsi 3 basinyira Rwanda bagezeyo bagahakana ubu rero ni inkora titire nkavuga ngo muyaya ntabwo avuga rumwe nare mukuru arinde batugira amagambo ubu se bano tewo niba ushaka kuramira muri aka kazi dukora nkorera uburyo abantu ubegeranye urumva Rero Muyaya harahantu yavuze ati uru rugamba rero turimo turwana ibintu nibitava mu nzira ku ngoma ya Tshisekedi ntabwo biza yavuze ati nimurebe uko byatangiye yabavuzemo mu president bose nimurebe uko byatangiye president Mobutu yarayirwanye Laurent Désiré Kabila yarayirwanye president Kabila yarayirwanye president Tshisekedi uruhungu yarayirwanye rimara yirwana nitutayirangiriza ku bwa Tshisekedi nuzamukurikira zayirwana ibyo rero beta bihita bihuza ari byabereke isangane nyakuba yavuze ati ubukongo yihaye umwanzu ati itegeko nshinga mbona hano rifite ukuntu ari ryakeye ngo ntiri mu wiyaga ngo ngo gatobetse gato mwumve campaign itangiye ari kumwe ingingo ya 74 iyo muri iryo tegeko nshinga ngo barayireba akabayemana minkeke muretse gato ntago babyiyumvisha buri gutuma muwe muretse ibi bintu reka harya barundi ikintu gikomeye baracicarira cyangwa baragihagurukira baraki carira yego kuko turagihagurukira ubu ndakicariye umva ukuntu mbabwira campaign ukuntu itangiye ubu ndashaka kuba meze nk'iburundi wa mu pasteli w'umurundi w'inshuti yanjye namukunze uyu munsi afite akantu yavuze nase kandi yafashe ryajwi ryanjye comment nakoze ku kiganiro ntibuka cy'abarokore eh yayibonye arangiza batari ku bundi umuntu atuma unasengera diamond iri mu mabere y'umugore atashora mama boko ati diamond ikurwamo n'amaboko n'akantu bafatamo ko basenga imana ikayikura ari ho buretse gato ariko dukizwe na technique yarahaguye eh nawe nuko yakijwe na technique zo guhera ngo diamond ikabimuvuye batari sinabaye inkuru y'umusazi se icyo bamukoze yavuga ngo ni muzima bakamutera igishinge ikintu gihari niki Niba Patrick Muyango umuvugizi wa guverinoma akaba minisitiri w'itumanaho numuhanga muri communication mu kumenya gutangira kubwira abantu ikigiye kuba ati ibi bibazo nibitarangira kuri manda ya Tshisekedi bizagorana nuzakurikira byamukurikira ati mbese ashaka kuvuga ati tubihe Tshisekedi abirangize perezida Tshisekedi nawe mu itegeko nshinga akabona hari ingingo irimo ibangamye kandi iyo ngingo iteye inkeke nimwemerera kubona indi manda kampeni iratangiye neza cyane moya mungu yabivuza afungura ikibuga kinini turayironchinze kiratangira burano bango ndabasaba umwanya mu mpigi biri mu matamata mu mpigi yarangiriza ubu Tshisekedi cyadukora atubereye nka musafiri iri defense do giteri yari yicaye nkuko yashyize akaguru ku kandi kuri pano subundi ba mukuyeho itariki 28 z'ukwezi kwa 12 mushyikirana 2023 ati nyakubahwa perezida wa Repubulika n'abandi muri hano mubimye n'uwamujyanye kuri pano ministri wahari kandi ataramuba ako kanya avuze ati ni mumpe 10 y'ingengo y'imari ikibazo nyirangiza babanza kumuha ministeri imbere yo kumuha 10 noneho mu gihe bagishakishaho 10 riva ministeri batizana atizana turabona twabibonye wowe wavo na karindwi twa tugize n'uri kwikurisha baramwe batwe twakubonye wowe wasya ntabwo wowe ujya mu bapfumu mbere yuko ariko rutanga yari yamuhaye umuti ku ngoma ya rutanga ishuro kutatayesha rutanga umunsi ahura nawe bakabanza akabanza akahura na ministri umunsi rutanga yahuye na musafiri agahura na ndabamenye impamo ya mungu twarejeje dusigarana ikibazo cy'isoko mupfumu yari yishyuye uriya mupfumu bamwishyuye ku gihe ahubwo nawe minisitiri waje mushya singuyusha ahantu yari arimo avuga ati kabisa
muyimbe munkozi 10 ntabwo nibuka event indi yakurikiye twajemo yari icyajya kuri pano arangije haravuga barore ashima ko bakanze buto yego niki gihe se nejo n'ikindi gikurikira gatatu nibihibi hari habaye iki umushyikirano nyine bavuga mutuntu tutubaruni n'umushyikirano se umushyikirano yego ariko ubwo barore yavuze se barakanze nanjye buto intebe zabo none se mukwa uyabivuga hari mukwa kangaye cyano wabaye mukwa kabirira umushyikirano wabaye mukwa kabiri oya mukwa kabiri se yego kuba ko wari muwe bitewe n'ikira hari ibintu byimuwe biba mukwa umushyikirano wabaye muri uku kwezi muri uyu mwaka nako mukwa 12 habaye iki se mukwa 12 ku mwaka ushize se eh tariki 28 na 27 12 za ikintu kigize kibamara mwaka ushize mukwa kabiri habaye Rwanda Day oya itariki ebyiri n'eshatu ni yego ariko n'umushyikirano ariko n'iki cyatewe ipine ni Rwanda Day cyangwa umushyikirano umushyikirano nawo wabaye muri uyu ariko umushyikirano wabaye imbere birashoboka wabaye imbere ya Rwanda Day kandi Rwanda Day yabaye mu kwa kabiri umushyikirano ntago wigeze uba mu mwaka ushize nyine bwo duhe content ikirimo ikintu cyari kirimo nabari chatrero nyakubaho ati nkuko mugenzi wanjye yabivuze nanjye ndagushimira ko wakanze buto eh barori nawe Rero yashimiye buto musafiri azashima buto rero aka kantu kwa musafiri ko gusaba ingengo y'imari bakaba bati ntago twayiguha kandi ntacyo uri buyimaze katukugire ministiri nano muya yashobora kuba nawe arimo gusaba ingengo y'imari ingana n'10% ngo bose baba mugira iki perezida singo ushaka umupfumu ntiyari yadukoreye umushyikirano wa 2023 wabaye mu kwa kabiri nawe n'uwa 2024 no wabaye ndakeka mu kwa gatatu reba 2020 umushyikirano 2024 2024 ni 19 wari 19 ndumva nabo warabaye 22 z'ukwambere cyangwa mu kwambere ni mu kwambere wabaye eh okay reka rero inkuru yacu tuyisoreze kuri video nabazaniye y'umujura wabigize umwuga ngo ngwiye uri umujura ni prank oya uri umujura ari imbere umwe ani prank asuko niba ari ibintu bari ama prank niba ari nayo ariko abaye ari umujura yaba ari imbere pe asuko no unyazi kwambara nka babahungura ikibazo nagize umwe batamuganira ntago ari prank ikibazo nagize kuri uriya muntu niba ari ibintu biri byo akatatumye abavuga ati ko nadukope hano nabonye ko bacumeka akantu giye sinagiye ncumeka ibicupa ntiyari mikoba se cyangwa ibindi bintu ikibazo nagize ko rira duka ariyo mpamvu naketse ko ari prank kora duka ryari ririmo abantu aba ryari mu tucupa dukeya bumvaga niba dukuramo batari bubimenye iyi video n'uburyo ifashe ntago ibintu ari prank aha teo zana bari yo dusoreza twigende ari ya kamera byo ariko muhagataho twa kamera ya CCTV ariko twashobora kuba wenda reka ari akantu gato bafashe uruhande rumwe ariko handa ari ahantu hanini wenda ariko ikindi kintu inzoga zo gusinda kunywa pasi yatubwiye ko atari ikibazo wa mupasiteri ariko gusinda bimaze kuba ikibazo abana b'abakobwa barimo bafunze banyoye ngo harimo n'uwamenyekanye cyane ntavuze izina tewe ntushyireho ifoto kabyarawe nawe ngo ari mu maboko ataraye gutwara yanyoye hambere ngo we yaragonze ngo bwa mbere yaragonze imodoka ngo araza parika muri salo y'umuntu uwejo bundi nongo yagira cya arangije aravuga ati ho hani ho nari ngiye muri rumu si wowe nzi aramaze ati wowe uparitse aha si wowe bavugaga tuzi ko nkurebye nka kumenya nyamwiza se cyo nkubona no kubya samagira magana hanyuma birakomeje ejo bundi ngo araza abaza rega kuba ahantu mwateye ipoto niho cyangwa ari kwe kwimuka kariho twakabaye tunyura ngo anyuramo anyura mu ipoto baje gupima basanga igipimo nawe ngo afite 298 kandi umuntu uyu n'umuntu wakwiye kuba afite 0.8 oya ni bisukika yari ubu ngubu ntano bwakiye nta n'ikibazo afite byarangiye ariko nyine nko akunda amabwiriza bivuga niko byamugendekeye yihorere yireke video y'umuntu uzi ariko twahuye uyu mugore n'umujura wambaye ntuza hano urabona ariko ngo kera muri twa tutagisi duto ngo hajyagamo abadamu bambaye ibitenge bameze neza ngo akasatira umugabo none wa mugabo bicaranye ngo akamukora mu mufuka ku buryo umuntu bicaranye adashobora gukeka ko umuntu w'umusirimu uwo mubyeyi bicanye wambaye iribaya yamwiba
agashyira mu ishakoshi biya mwibyo mifuka kwa kunda bagabo mwicara amapantara akagira ikintu akamwaka nka telefone agashyiramo yamara gushyiramo yapfaga kubibona icyapa gikuru cyakagisigaraho agasigara yamara gusigara agafata akamoto ya agasubira yavuye wa wundi yagera imbere akwisaka kakabura batse ninde bati umuntu mwari mwicati nahi cyane umutamo mwiza wambaye neza bigaragara abo bandi bajura nabo ngo bajyaga baza mu mugi ngo bakaza umwe akajya baza ngo iki gitenge nangahe abandi barimo ngo babiseseka mu mashakoshi cyangwa umuntu uzo babyihisha niba nabandi ari uko babikoze rero gusa simba beshya ariko bari abantu baba barabimenyereye impamvu rero bavuga ngo ubona ba ishusho nk'iyo umugore wibyiba yabaye inkuru usanzwe abagore biba ntabwo ari benshi Oya none n'imyambaro rero ku muntu yibaka wareba n'imyambaro ko bagatse umujura w'inyarugenge rero ubundi uri seri yambara costume abafite na laptop ku buryo yicara akabafite utuntu yandi ukavuga utuntu arimo akora ari mu kazi wareba hirya akajya kusanya ibyo ufite ku buryo mu bajuru uri bukeke utakiye ku muntu ufite laptop ugasanga arimo aranandika nka projet yandikira UNDP kwatse umuntu urimo kudiringa n'amafaranga kumba tegereje ko uhaguruka ngo ka laptop kae kandi nikagahitane bavuga ati wasanga bari kumwe hari n'umuntu wajyaga wiba gutyo muri kaminuza akaza agasanga uvuze ibyo bwa mbere convention itangira muribuka saa ko hari amakompyuta baduhaye hari abayihe nama ninira ni muri Afrika African Union niyo yabaye yambere hari room rero bagize media center mu gutarura dutose habura laptop hari abanyamakuru benshi bisi yose abakobwa bagatereka twikoze hariya turebe basanga tubona sentuza arimo arayizinga neza ashyira mu ibaga n'abantu ubundi urunirwo nari ntegereje mwene ndee yaje kumenyekana kamera se wayise kandi iriya kamera ko igukiriminga neza ikakugira nka ya video nagiyeho wa muhungu yeditinza keditinga akankuraho n'isununu none umuntu yavatise Scovia yabaye inzobe kuburyo n'isununu abantu bari bazi ngo navuye mu Bwongereza nyibaze bakabatise yabaze ibintu byose yibagirwa amantuza ni ntuza kugira ngo bigire ntuza nonge nifotoza mpindukiye he sha he mwamwigira turatashye ka tubashimire mukomeze kugira ibihe byiza samu wagize neza yego yakoze nawe kuzinduka rwose urumva Shada hati kibazo cyo kiracyari cyose. Yegereje misire ntayibona nsintuzo. Ibonagara yibona te. Muri Samoa. Oya. Uko biri kose niba nduhungire hadahuze turaza turajya gutaha tubageje ikiganiro ya mwoherereje. Ubundi aravuga ndabiza giye kunsubiza. Ako no nduhungire namukosore. Cyangwa ushaka kumuhima kamwihorera. Nicyo nange kuvuga. Bungiye namwereke. Yaba mukosore. Urumva yaba. Oya umuntu kugira ntumugira bagira ngo urikibura ntuze. Oya. Izo ni kozi yakatogosa namba izo gizo mubanye n'amahanga ntiziba muri urabona nkano ya mwise ministeri ngo w'imbuga nkoranyambaga hano ngo ari uwigihugu amusubije aba yemeje ko ari w'imbuga nkoranyambaga aho ukuye kumusubiza hari umuntu uba kuri Twitter witwa ngo ni minister happiness of happiness of happiness uwo namusubiza mu roha muri uwo muriro we atawubamo uwo niwe wasubiza kuko niwe ministeri w'imihanda ariko ministeri wanyine amahanga namukosoresha ariko nduhungire hari minister of food and drinks ariko nduhungire kwihangana karyama bugacha kamari cyane Jean Patrick bari kubitekereza ari kuri ubwaribwa Jean Patrick nako yikunda ndabashimiye Romeo wagize neza ako Romeo mwamubona ukuntu Scovia fashion ya mumigirije ubukwasi ako ni muzahagara batari kugerayo nzahagarare bajye bareba bihereye hasi oya bigeze kumbona mpagase yabakonye uhagaze ariko ntabwo babikunda musake barega atari ufite drone ya Farides ari drone bijye eh hari drone yibwe nandese drone yibwe akaritsira kubitwa babagoswe zakabwana ndabashimiye mugirire byiza dushimire Theo ku buhanga bw'ibyuma n'abafatanya bikorwa bacu batandukanye namwe muri hirya no hino mukomeze kutugana ni byiza ko mutugana kugira ngo turusheho gutera imbere natwe tubafashe kubona amakuru menshi meza kandi akoze kinyamwuga tuributsa abanyamakuru bagenzi bacu ko ntibara bashoje kudepozara none uyu munsi birangira bavuze ku tariki 26 niko nuzo baduhaye ivuga ariko ibirori byo guhemba abanyamakuru beza abakoze ibiganiro bifite icyo byamariye rubanda inkuru zicukumbuye z'ubutabera z'ubuzima ibintu byose hari inkuru mba nkumbuye
ari inkuru yigeze ibi inkuru y'umwaka y'umunyamakuru wakoze inkuru ya covid yagiye akora muri event oya ntuza harya bahita bate handi bajyanaga abantu ikanyinyi yagiye yari umwe ari ugomba kujya ari we wenyine ari ibintu bicika twawe na mini santa yamwambitse iyo ni inkuru idakompetanye inkuru ije abo yabaye umunyamakuru w'umwaka iyo ni inkuru idakompetanye niba ari uko bimeze hari inkuru yanjye bari buhembe kuko ninjye wayikoze njyenyine kuri ubu butaka no mu karere y'uyu mwaka gusa icyiza sinayidepoje reka ntambaraga nifite hari intambara ntakirwana abadafite akabagabo bajyaho banyuramo ariko nuko nta ntege mfite zo gupiganwa kandi iyo ndebye mbona nshaje ntasiganwa n'aba basore n'inkumi bari hanze abazi gukora ibintu bayita ikirokete ntabwo babasha kugisesengura aho uzi ikintu cyaba ba jaji babanza nabo bakayumvaho bayiganiraho badakosora umunyeshuri bakayiganiraho bayikoraho komenti ku byavuzwe batari gushabura ibyo yavugaga birashoboka urumva bakayiganiraho kinyarwanda apana cyari nabo bakicara bakamera nk'umucamanza nyamara hari n'ibihembo bidasaba kumva ati miliyari ya Dubai se bayicunga niwe akifata miliyoni za sitiri oye eyi mu bantu batanze ingwate umwe atanga miliyoni azanye igikuru kiremereye bakavuga batari kuba utabeshye imiliyari ndayicunga nte reka mfate eshatu kadani fatire eshatu nanjye ntayo na depoje si ngiye gushyira abantu mu kaga ayihoreye si njya ndepoze inkuru sinishoboreye nta ntege reka tubashimire mugire ibihe byiza ubwo rero abanyamakuru mwese ku itariki ndwi z'ukwezi gutaha twambaye amakote turatumiye twese twese twambaye twese abanyamakuru bose oya ubushize ntibyabere mu ihema ni bose bagiyeyo no nta waje ngo bamusubizeyo oya washyizeho restriction none uravuze ngo ntahagire oya abapiganwe zari z'uko wahawe email ari ugomba kuza ari mu bagiye batanga entry umva barabanza bagakora iyo ntuza ariko impamvu babiduhaye ngo tubimenyekanishe ni uko bashaka ko abanyamakuru muzaza mu birori ni ibirori bose ariko ubushize ntibyari bose hari ibirori turabitaha impamvu mbivuga iyo uhageze bagahemba umunyamakuru mugenzi wawe ubushize uwaho wicaye habaga hari igitangazo cyawe n'intebe yawe zarangira nyine ubwo ntiwatumye oya twafashe barafata ihema rinini byari ntabwo watumye kuko tuzakwirwamo twese se oya inkunga ni benshi oya abaterankunga barabonetse ni benshi nibashake ihema rinini n'iryanga tujye muri bekarina ngo zaba ari n'umunsi ahako numva mudasoza ikiganiro tewe ukuraho mikoro na kamera mwese mwashatse kuba abasinyateri ndayijimije.